igihe cyanjye cy'ukuri, igihe cyawe cy'ukuri gitangira umaze guhura na Yesu. Niyo mpamvu nkubwira ngo ukaba mu gatatu utarahura na Yesu, urimo uratakaza umwanya. Kuko nasanze umuntu ashobora kuba mu nzu y'Imana, akabyarwa n'ababyeyi basenga, akaririmba, ariko atarakizwa. Reka nkubwire ko Yesu agushaka, kandi ko kuramburiye amaboko, kandi ko Yesu ntabwo ari ibyo mu rusekuruza, ntabwo babiraga abana, ntabwo babitiza, ntube inshuti n'uwawe ku giti cyawe, wamwimenyera akakubera umwami. Haleluya! Ese bibwira ko guhagarara mu gihe cyawe bizakuzanira abakunzi gusa, bizakuzanira n'abanzi, ariko nta kundi. Ni umugisha kugira icyo Imana yifuza kuri njye. Umuremyi w'ijuru n'isi, utagira icyo akena, utegeka mwese mwese kugira icyo ankeneraho. Haleluya! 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 Gusiganwa kwacu mu gihe twagaragajwe, mu gihe Imana yadutije udufaranga n'uduplatifomu n'utuntu runaka n'utumodoka n'utuzu n'utuzina. Reka mbabwire ko iyo umuntu ari mu gihe cye neza, yarabanye n'Imana neza, ntabwo akorera mu mpano runaka, igikenewe aragikora. Haleluya! Ntabwo turi abapasiteri bagomba kwigisha gusa, niba hakenewe amafaranga nayo urayatanga. Haleluya! Ntabwo ugomba kuririmba gusa, niba hakenewe gukoropa nabyo urabikora. Ukora igikenewe kuko uzi ko byose ubikesha Imana. Ikintu cyose akongeye uhita umubaza ngo kukimpaye, ugikeneye mu iki? Iyo watindanye n'Imana mu gutegurwa amafaranga wongewe, ubushobozi uhawe, ntabwo uhita wirebaho ngo wipangire, wibaza impamvu Imana ikwicaza aho hantu, impamvu Imana iguhaye ayo mahirwe, impamvu Imana iguhaye uwo mugisha. Irashaka iki? Kuko nayo iba ifite icyo ishaka. Ni umushoramari w'ukuri udashora imari ihomba. Kuba heza ni ibyo kwishimirwa. Murakoze gufata abakozi b'Imana amaboko, Imana ibahe umugisha. Nishimiye kubona Mazimpaka Bazina. Imana ibahe umugisha mu mirimo nubaha, harimo ubumisiyoneri na huduma. Imana ibahe umugisha. Ni koko Imana niyihamagara, kandi ihamagara abantu ikanabibashoboza. Ariko mba nibaza nk'iki gihe imbwiye ngo uhaguruke ugende, nimba anza nayibwira na reka tubanze tubiganireho gatoya. Rero Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Abajene Imana ibahe umugisha. Siko musirimba mugatera abatangiye gukura ishyari, ugasanga ntiwibashije, ntunyeganyega, numvaga nananiwemo no mu mubiri ukuntu, ariko n'imyaka ibimaze kugeramo, nimukomeze mukorere Imana mu kuri. Haleluya! Impano z'Imana zose zahuriye muri iyi nzu muzabibazwa, muzabibazwa. Nari mvuze ngo muzabibazwa, abumva byinshi bazabazwa byinshi. Imana ntiyibeshye ijya gutanga impano runaka ku muntu iba yifuza ko yagira umumaro mu mubiri wa Kristo muri rusange. Rero Imana ishimwe, Imana ibarinde ibyo muvuga ku munwa muririmba, izo mpano nziza ko gusirimba biragahora bihuye n'ibiri mu mitima yanyu. Haleluya! Icyo gitondo n'icyo gitaramo tuzaririmba indirimbo y'umwana w'intama ya Mose, ntimukazabureyo. Haleluya! Kandi mukoresha amahirwe tutahawe yo gukizwa umuntu ari mutoya. Iyo umuntu akijijwe amaze gukura, aba afite ibintu byinshi yishe kandi bitasubira inyuma. Nari mvuze ngo bitasubira inyuma. Yesu ni mwiza, ni umunyembabazi, aratubabarira. Mu byo adukiza hari n'ingaruka z'amahitamo yacu mabi, ariko hari ibintu by'amahitamo mabi uheka, ukabiheka, ukazagera mu masaziro ukibihetse. Warakijijwe, ufite ubuntu bw'Imana ku buzima bwawe, ufite impano z'Imana, ariko ugaheka amahitamo mabi. Niyo mpamvu, kuko ndabona hari abajene benshi mwagize umugisha wo kuba mu nzu y'Imana mukiri batoya, mwigira amasura abiri ngo gusirimba bikuryohere n'ibyaha bikuryohere. Koko usirimbe uzamure umwami, ariko no gupfumbatana na girlfriend iyo umuntu aba amaze gukura avuga ibyo ashaka nicyo cyiza. Haleluya! Ikindi umuntu ari umubyeyi ahora yumva yagira inama abakiri batoya, kuko waragiye ugonga ibikuta usitara uhirima, ukifuza ko aho wahirimye abandi batazahirima. Si byo bajene? Ukunde Yesu, mwige ijambo ry'Imana, musenge, murebe ukuntu Imana izabakoresha ibintu bitangaje.
Yesu yaratinyutse aravuga ngo muzakora. Mparavuga ngo no gutinyuka. Muzakora ibirenze ibyo nakoze kuko njye kwa data. None dore turashaje naho turageza ubwo ni mwebwe. Haleluya. Reka ne kurondogora. Mfite amasengesho ndi buyobore saa 11 n'igice muranyihanganira nisohoka nakomeje gutarama ariko nzagaruka kubwo ubuntu bw'Imana. Haleluya. Mukozi w'Imana Bishop yampaye ko tuganira ku ijambo rivuga gukorera Imana mu gihe cyawe. Amen. Nakurikiye bimwe mu byo yigishije, nakurikiye amaposte ye apostinga, mwinjiye mu gitabo cya Esteri mwagitinzemo yavuzeho byinshi, nanjye ndaza kuvugaho ku bw'ubuntu bw'Imana, kandi nizeye ko igihe cyawe rwose uri bugihagararemo uko bikwiriye, kuko n'ikijya kigaruka. N'uyu munsi nturi bugaruke, kandi ndabashimira ko mufite Imana umwanya, uyu mwanya ni muwubyaze umusaruro, kuko hari igihe muzaba mutawufite. Haleluya. Imubyeyi bahagurukije uvuye muri Amerika, sinzi ko muri Amerika habaye gatatu. Niba kanahaba gushobora gusanga karimo abantu babiri batatu. Hari igihe muzaba mutaraha, mudafite n'amahirwe yo kwicara ku birenge bya Yesu no kwigishwa amasaha menshi. Ni muyobyaza umusaruro. Uze witeguye guhura na Yesu. Uze uvuga ngo umwami ndashaka gukoraho. Nje gusuka ibyuzuye umutima wanjye. Nje kwigishwa nawe. Kuko uyu mwanya ntuzahoraho. Hari igihe umuntu atawugira ataguye. Anabishaka ariko akaba afite izindi nshingano n'ibindi arimo. Mane baho umugisha. Haleluya. Gukorera Imana mu gihe cyawe turabishingira mu gitabo cya Esteri gice cya 4 cyane cyane umurongo wa 14 ariko ndifuza gusoma mpereye ku murongo wa 10 ngeze ku murongo wa 17. Mane umugisha abakobwa ba Yesu twagendanye. Komeza ibiyereke. Naba Yesu ariko kandi ni nabanjye. Haleluya. Reka dusome kuva ku murongo wa 10 mu gice cya 4 cy'igitabo cya Esteri. Ngo maze Esteri atuma Hataki ubutumwa kuri Mordekayo ati: abagaragu b'umwami bose n'abantu bo mu bihugu by'umwami bazi yuko umuntu wese umugabo cyangwa umugore usanzwe umwami mu rugo rw'ikambere adahamagawe. Hariho itegeko rimwe gusa kuri bene uwo aricwa, keretse uwo mwami atunze inkoni ye y'izahabu bisobanurwa ngo akire. Ariko njyewe maze iminsi 30 umwami atampamagaye ngo musange. Haleluya. Ndagenda mvuga ho gatoya dukomeza. Ariko njyewe Esteri, njyewe umwamikazi, njyewe wari ufite ubwiza butangaje, hashize iminsi 30 ubwiza budakora. Haleluya. Haleluya. Hariya tuvuga ngo umuntu ni mwiza, ariko mwibuke ko hari habayeho gutoranywa. Ni ukuvuga ngo abantu beza mu bandi bari baje barongera batoranya mwa beza, barongera baratoranya Esteri aboneka ari mwiza. Ariko ndashima Imana kuko ibisanzwe bidukorera iyo byanze gukora. Imana ibigiye gukora ikintu gishya. Haleluya. Ibigiye gukora ikintu gishya. Kandi ibisanzwe bidukorera iyo byanze gukora bituma twerekeza amaso yacu ku Mana. Haleluya. Iyo ubwiza bwabaye zero, reka mbabwire ubwiza, kuko mu bigirwa Mana biri ku isi muri uyu munsi harimo ikigirwa Mana cyitwa ubwiza. Amafaranga aratangwa kugira ngo duse neza. Abantu baribagisha. Turi muri siporo, ubunanjye mu gitondo nayibyukiyemo ndwana n'ikizi ngo ntibirongo mpagarare neza. Ariko Yesu ashimwe. Ni byiza kugira umubiri umeze neza, ariko ubwiza ni ikigirwamana gikomeye ku buryo kubwizereramo byoroshye cyane, kandi ni koko bujya bukingura imiryango. Haleluya. Ariko ibyo ibisanzwe bidukorera bitakoze, Imana ibigiye gukora ikintu gishya. Haleluya. Kandi bitwigishije kwikuraho amaso no kuyashyira kuri yo. Mana yacu tugire neza. Igihe cyarageze rero beauty ira fading. Ntibamuhamagara iminsi 30 umwami ntiyibuka ubwiza, ntiyibuka ikintu na kimwe, kugira ngo Imana ikore ikigambiriye gukora, kandi nikirangiza cyitirirwa Imana. Haleluya. Ariko nkunda Esteri, nawe yarazi Imana ye. Nubwo yari mwiza, nubwo yari atoranyijwe mu bwiza, ariko yarazi n'Imana ye. Ibintu rero bitarimo kugukorera, wa mugani umukozi w'Imana yavuze ngo ni ifumbire kirimo gufumbira imigisha. Ibintu bitarimo kugukorera ntacyo bitwaye, kuko biratuma amaso yawe yerekera ku Mana. Haleluya. Biratuma urushaho kuyishaka,
uretse ko nige bituma umuntu ayivaho ariko burya kibari igihe cyiza cyo kwerekereza amaso yawe ku mana gutsindwa kwacu kunanirwa kwacu tumenya ko turi abantu buntu badasoboye bakeneye imana burya gukizwa umuntu agikora ibintu byose bigacamo burya biragoye hari abantu buntu bw'imana bugeraho nta bintu biranga imana ikabahamagara ariko niyo ibahamagaye bimeze gutya baragera imbere ibyajyaga bibakorera byange kuko imana igomba kukwigisha igomba kukwigisha kuyerekeza amaso yonyine hari nta kindi kintu imana yashitugirire neza nuko babwira Mordekayi ubutumwa bwa Esteri umurongo wa 12 urumva yamutumyeho ati maze iminsi 30 umwami atampamagaye ngo musange kandi iryo tegeko ndarizi nawe Mordekayi urarizi n'abantu bose b'ibwami bararizi ko uyu mwami ataguhamagaye urapfa iyo uhageze nta gutunga inkoni urapfa ngo nuko babwira Mordekayi ubutumwa bwa Esteri Mordekayi nawe arabatuma asubiza Esteri ati we kwibwira yuko ari wowe nyine uzakira mu bayuda bose kuko uri mu nzu y'umwami kuko ni wicecekera rwose muri iki gihe nta kizabuza abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi ariko we n'ab'inzu ya so bazarimbuka aharaho icyakwimitse ngo b'umwami kazi ni ukugira ngo ugire akamaro mu gihe gisa n'iki haleluya nakunze amagambo ya Mordekayi kuko Mordekayi yarazi imana ye ni koko afite umukobwa ibwami afite mwene wabo ibwami ariko abushyiriyemo akantu ko kwizera imana haramubwira ngo ni ukuri nudahaguruka ngo utabare uri muri ibwira kuri ibwami wenda ntacyo uzaba ariko reka nkubwire nudahaguruka ngo ukore mu gihe cyawe imana izahagurutsa abandi kuko gutabarwa kw'abayuda bwo bazatabarwa haleluya wari uzi ko gukora mu gihe cyacu ari amahirwe ni umugisha imana iduhaye ubu kumvuga ubutumwa hano se wagize ngo abandi ntibabuvuga wagize ngo se ntibahari kuba hari icyo ukorera mu mpano se wagize ngo imana ntiyahagurutse abandi ni umugisha Mordekayi yarazi imana ye haleluya arabizi ko Esteri ashobora gukorera mu gihe cye imana ikamukoresha ariko arabizi ko aramutse anarangaye ntabikore imana itabura gutabara abayuda ibyo ni ukwiringira imana haleluya kandi umuntu afite gutekereza nk'uku nguku nk'uku kwa Mordekayi arabizi ko Esteri ashobora gukoreshwa n'imana abayuda bagatabarwa arabizi ko Esteri atanabikoze abayuda batabarwa mu bundi buryo iyo umuntu afite uku gutekereza agirana ibibazo bike n'abantu amen iyo afite gutekereza ko imana iyo yatabaye iratabara haleluya iyo itabikoze n'ibikorwa agirana ibibazo bike n'abantu umva ibibazo dufitanye n'abantu naramuhamagaye aranyihorera namugurije amafaranga ntiyayampa nararwaye ntiyansura nagize ubukwe ntiyabutaha nagize reka mbabwire haleluya burya imana ni itera abantu kutwibuka imana ni itera abantu kutwitaho imana ni itera abantu kudufasha iyo umuntu yarazi ko byose bigenwa n'imana iyo ntacyumariye nari ngikeneye navuga ngo ubu ntihari kuri we izina ry'imana ririhabwa icyubahiro bizaturuka ahandi hantu bigatuma utagendana umutima uvunitse nta n'umuntu urakarira ukaba amahoro burya si so wanyu wanze kukwishyura minerivari burya n'imana yabizemeye kugira ngo uzagire ubuhamya uzakomeza abandi bana batinze kwiga ese wagize ngo abantu bose bazigira ku gihe imyaka 6 abageze mu wa mbere imyaka 10 abarangije primaire imyaka 18 abarangije secondaire oya harimo n'abarangije secondaire bafite 40 cyangwa 45 kandi abo bantu bakeneye gukomezwa hanyuma so wanyu afite amafaranga akakwihorera kugira ngo uzakomeze babandi reka duhese icyubahiro haleluya Mordekayi yarazi imana ye ndakwifuriza umutima umeze gutya uzahita ugirana ibibazo bike n'abantu uzakomanga niba adakinga uruvuga uti nticyari igihe imana ntiyabyemeye reka nkomange n'ahandi kandi numara gukomanga kenshi bikanga uzasigara ukomanga ku ijuru reka tumuhe icyubahiro haleluya Mordekayi yarazi imana ye aravuga ni koko mfite Esteri naramureze ariyo ni umwamikazi yavuga yasenga ariko kandi Esteri we nutanahaguruka ngo ukore mu gihe cyawe nta kintu kizabuza abayuda gutabarwa biturutse ku wundi amen kagere kuri Esteri rero mukunda rwinshi cyane haleluya ngo nuko Esteri atuma kuri Mordekayi aramusubiza ati genda uteranye abayuda bari Shushani bose mwiyirize ubusa munsabire mumara iminsi 3 ku manywa na nijoro mutagira icyo murya
cyangwa munywa, nanjye n'abaja banjye tuzabigenza dutyo. Uko niko nzasanga umwami nirengagije itegeko, kandi niba nzarimbuka nzarimbuke. Moridekayi ahera ko aragenda abigenza uko Esteri yamutegetse. Haleluya! Umwami kazi uvuga gusenga kwa dry, kwa sec, kuko ni watanze uburyo bari busenge. Yaravuze ngo mugende, atuma kuri Moridekayi, bwira abayuda bose basenge biyiriza ubusa, nta kintu na kimwe bagira gute bafata. Kwiriza ubusa hataraba baba, murabizi babantu bateka bambaye bigofero n'amashati y'umweru, bagategura ameza, urugo rugahora rumeze nk'urwabaye mu ibirori. Kubera ko tutabaye ibwami, twagiye tubona mu buzima buterateranya, ibyo bintu ntitubizi. Ariko ibwami hameze, haba ahantu hahora hameze nk'habaye umunsi mukuru kandi ukomeye. Kwiyiriza ubusa, hari abashefu bambaye ingofero z'umweru n'amashati. Haleluya! Ubusa niba unanirwa kwiyiriza ubusa, hakiri pla imwe y'akawunga ushobora no kukarya kadafite imboga, uyu mwami kazi ni uwo kubaho. Haleluya! Agena uko amasengesho azamera. Aravuga ngo genda ubabwire abayuda basenge kandi biyirize ubusa. Arangije ntiyavuga nk'ibyo abagore bamwe batarimo njyewe, batarimo n'abandi bamenye ukuri. Ibyo abagore bamwe bataramenya icyo bakwiye gukora bajye bakora. Munsengere, mungireyo, munzamukire kanyarira, mungire mu buvumo, mumbarize Imana ndarushye. Ariko agereka arava ngo nanjye ubwanjye n'abaja banjye tuzabigenza gutya, tuzasenga tuziyiriza. Haleluya! Umwami kazi uzi kwiyiriza, ntago bivuka umunsi ikibazo cyavutse. Ntushobora kumenya kwiyiriza ibwami kereka ukijijwe ugezeyo, uhuye n'Imana ugezeyo. Haleluya! Ariko ubundi hari ahantu hagoye kwigira ibintu bishya. Nifuza kuvuga ku gihe cyanjye. Haleluya! Nongeye navuge ngo Esteri kindi yari na hambo, kuko yaravuze ngo njyewe n'abaja banjye. Umwami kazi uvugana n'abaja ibyo gusenga, ariko gukomera ko biteye ikibazo. Haleluya! Ariko ni umwami kazi uzi Imana y'iwabo, ni umukobwa wabaye imfubyi ariko azi Imana y'iwabo. Nuvuga ngo uko abaye ibwami bitandukanye hariho nuko abavasiti bari bahari. Umwami kazi ushobora kuvugana n'abaja ngo dusenge, ni uko bisanzwe ko bari basanzwe basenga. Haleluya! Umuntu wese ni uw'igiciro mu maso y'Imana. Niyo mpamvu ko umutima wa Kristo ugurira muri twebwe, twiga guha abantu igiciro, agaciro, icyubahiro. Uwo muntu ntubuze icyo azaba cyo, niyo atanakiba ngo akomere, ni umwana w'Imana ufite ubugingo buhoraho. Kristo yaramukunze, avugana n'abaje ibyo gusenga, nabo bajya gusenga. Haleluya! Umwami kazi uzi gusenga. Turimo turavuga gukorera Imana mu gihe cyawe. Igihe cyacu cyo kugira umumaro abantu bakimenya iyo twatangiye kugaragazwa cyangwa kugira umumaro runaka. Igihe cy'umuntu gisanzwe ni igihe yavutse kugeza igihe azapfira, ariko cyane cyane igihe yatangiye guca akenge. Haleluya! Agatangira kugira utuntu akora dutuma amenyekana. Yesu ashimwe. Ariko noneho cyane cyane igihe cyawe cy'ukuri kizazamo ibikorwa bifite repercussion cyangwa bifite impact cyangwa se bifite ingaruka mu bihe bidashira bya eternity, ni igihe wahuye na Yesu. Muzi ko hari ibikorwa kandi bihambaye dushobora kuririmba, dushobora kwamamaza tugashima umuntu, ariko bidafite repercussion, bitidunda muri eternity. Haleluya! Mu ijuru niba bizi, niba nabibara. Niyo mpamvu umunsi wakizwaga habaye igitangaza gikomeye. Haleluya! Kuva uwo munsi abatarangaye twatangiye kuberaho Kristo. Iyo utanze bigira umumaro mu bwami bw'Imana. Haleluya! Iyo uvuze ubutumwa bwiza, igikorwa ukoranye urukundo, ntabwo bigarukira inahanga. Niyo mpamvu mu ijuru, oh haleluya, ngo abakanguriye benshi ku bukiranutsi bazaka nk'inyenyeri iteka ryose, ariko n'abanyabwenge ngo bazarabagirana nk'umucyo mu isanzure. Kuki ibikorwa dukora nyuma yo gukizwa bigerayo? Haleluya! Biriyo. Igihe cyanjye cy'ukuri, igihe cyawe cy'ukuri gitangira umaze guhura na Yesu.
Niyo mpamvu nkubwira ngo ukaba mu gatatu utarahura na Yesu urimo uratakaza umwanya, kuko nasanze umuntu ashobora kuba mu nzu y'Imana akabyarwa n'ababyeyi basenga akaririmba ariko atarakizwa. Reka nkubwire ko Yesu agushaka, kandi ko kuramburiye amaboko, kandi ko Yesu ntabwo ari ibyo mu rusekuruza, ntabwo babiraga abana, ntabwo babitiza, ntubihe inshuti n'uwawe ku giti cyawe, wamwimenyera akakubera umwami, wakomeza ukaba n'umunyedini, byombi birashoboka. Ariko ni umunyembabazi kandi aragushaka, kandi nasanze kuba umunyedini bivuna binabiha, kubera ko iyo wabaye umunyedini iteka uzakorera gushimwa n'abantu, ariko iyo wamenyanye na Yesu, haleluya, uhora usiganwa wifuza kunezeza umutima we, kuko warungurutse mu maso y'imbabazi. Usanga nta wundi muntu wo gukorerwa ku isi, usanga nta wundi muntu wo kwizerwa akagutoza gukunda ibyo akunda. Priorite ziri mu mutima we zikaba izawe. Niyo mpamvu aba bagabo bagenda muri ibyo bihugu, ibiri mu mutima wa Yesu kumva birakuzuye, ari nta yindi nyungu utegereje hano ku isi, kuko isi ntiyabona n'ikiguhemba. Haleluya. Igihe cy'ukuri gitangira umuntu yakijijwe. Niba utaraha Yesu ubuzima bwawe, urimo uraduherekeza, kandi sinkwifuriza guherekeza uyu muryango wa Foursquare, ndakwifuriza guhabwa umugisha bagenewe. Haleluya. Nari mvuze ngo igihe cyo kugira ubwenge, igihe cyo gukizwa kugeza igihe upfuye. Ikintu gitangaje rero ni uko hari n'abantu iyo bahagaze neza mu gihe cyabo, niyo bapfuye bakomeza bakamera nk'aho bariho. Ubu se Pawulo ntakiri mu gihe cye, turacyamuvuga. Haleluya. Abavugabutumwa batangiye gucogora bibuka uko yabayeho bagasubizwamo imbaraga, aracyari mu gihe cye kandi atakiriho. Niyo mpamvu iyo wabanye na Yesu neza ntupfa, ntusaza. Haleluya. Niyo waba utakiriho uzaba uri inkingi abazakizwa nyuma bazajya bibuka ngo hano habaye umugabo wakizwaga, hano habaye umugore wakundaga Imana, hano habaye umukobwa n'umuhungu bakoreye Imana. Ubuzima burakomeza bukavuga. Haleluya. Kera nimfa bazavuga ngo hari umugore wakundaga Yesu. Haleluya. Abo twaganiriye haronka ababwira ngo ubuhamya bwanjye bwose burya ubuhamya bujya kuri mikoro n'ubutajya kuri mikoro. Haleluya. Bafite ibyo batavugira imbere. Ariko bakavuga ati niba yarihanganye muri biriya nanjye nzihangana. Haleluya. Nitubana na Yesu neza, igihe cyacu cyo gukora kugaragara kizahagarara, ariko ubuzima bwacu n'ubuhamya buzakomeza bwa impacting abandi. Turacyavuga Pawulo ntitumuzi, ariko mba numva meze nk'aho nziranye nawe kubera ko mutindaho. Haleluya. Haleluya. Hari abantu basanzwe ku isi bavumbuye ibintu bitandukanye bitugirira umumaro, Imana ishimwe, ariko bimwe bizagirira umumaro abantu gusa, birangire bishire niba batarahuye na Yesu. Imana itugirira ubuntu. Haleluya. Abo ni abantu njyewe nawe dufite itangiriro, dufite n'igihe tuzapfira. Hari umwe rero w'igitangaza uhagaze mu gihe cye, kuvuka kwe kwaje ari igitangaza. Haleluya. Yitwa Yesu, yavutse mu buryo bw'igitangaza, abaho mu buryo bw'igitangaza, arapfa, urupfu rwe rwagize icyo rumara, kuzuka kwe kugira icyo kumara, igihe cye kiratangaje kandi gihoraho iteka ryose. Haleluya. Mu butumwa bwiza bwa Yohani igice cya 8 arimo avugana ngo n'abayuda bamwizeye, ababwira ati nimumenye ukuri kuri kuzaba batura, barimo baburana bati ntituraba imbata n'ibiki. Ageze hepfo ku murongo wenda kurangiza 58 arimo ababwira ati Aburahamu atarabaho, ataravuka, njyewe ndiho. Barimo bavuga ati kutaragira n'imyaka 50, ibyo bintu bivuga ni iki? We ntagira igihe, ahubwo ni umutware w'ibihe. Haleluya. Igihe cyose akirimo ntafite itangiriro n'iherezo. Guhura nawe rero nibyo bituma tubasha guhagarara neza mu gihe cyacu. Nudahura na nyir'ibihe ntabwo uzahagarara neza mu gihe cyawe. Mbibutse ko guhagarara neza mu gihe cyacu nta muntu n'umwe ufite igipimo cyacyo, uretse Imana ifite ibyo yashyize muri twebwe. Nshobora kukureba ngasanga wageze ku bintu byinshi, ariko Imana yo yakureba igasanga nturakora na kimwe cya jana cy'ibyo yabitse muri wowe. Niyo mpamvu guhuzwa na nyir'ibihe ari iby'ingenzi. Haleluya. Haleluya. Ubutunzi bw'Imana buri muri twebwe ntiturabukoresha. Imbaraga z'Imana ziri muri twebwe ntiturazikoresha, kuko tugenda n'ubunebwe. Rimwe tuba twabyutse nabi, ubundi twabyutse neza, ubundi twabigiyemo, ubundi twabivuyemo, ubundi twasezeye ku Mana. Haleluya.
ndakwifuriza kongera guhoberana na nyiribishye kugira ngo bashe guhagara mu gihe cyawe neza ijuru riryoherwe iyo senga mabwira imana ngo mana yumvivurira umbwire ko muri uko kwezi duhagazemo kwa 10 kwa 2022 umbwire ko kuri kalenda yawe na handi wanditse murabizi imana igira igitabo ngo yanditsemo iminsi yacu tuzarabona umunsi numwe undebere ko aho byari bigeze ariho ndi cyangwa ko nasigaye muri 2015 kuko ushobora kuvuga ngo ikintu kankunda ukamenya ariko imana yarebe igasanga rutasari muri 2015 haleluya ndifuza ko ngendera kuri kalenda ye nibwo nzaba ndi mu gihe cyanjye neza imana yacu tugirire neza haleluya igihe ndashaka kukivugamo ibintu bibiri haleluya igihe cy'ambere ni igihe kitanzwe n'abantu cyitwa igihe cyo gutegurwa ntabwo tugikunda ntikituryohera ngiye no kugituka ariko nsanga ari cyiza nagiye kukibwira ngo kiragatsindwa n'Uwiteka ariko ntushobora guhagarara mu gihe cya twavugaga Esteri ntushobora kuba umwamikazi uvuga iby'amasengesho yo kwiyiriza uvuga ngo ndaza kugenda nishaka mpfe niba ari ugupfa ndapfa ntushobora kugera aho hantu utaraciye mu gihe cyitwa icyo gutegurwa kandi kitazwi n'abantu haleluya igihe abantu batatuzi igihe tutarahabwa podium igihe tutarahabwa pulpit igihe nta jambo dufite mu bantu igihe nta muntu twitayeho niyo dutambutse nta muntu umenya ko twagiye kubwo ubuntu bw'Imana kubera kuba kuri bira byuma ntambutse abantu banasuhuza Yesu ashimwe mu Mortance ariko mu Mortance nagatangiye kubaho mu myaka 3 turinda nashaje ndi hafi kugera 50 none se narindihe nari impari mu gihe cyitwa iki cyo kutamenywa n'abantu igihe cyo gutegurwa igihe cy'ingenzi mu bwami bw'Imana igihe cy'ingenzi ku buzima bwacu igihe cyo gutegurwa igihe kitazwi n'abantu haleluya uyu mukobwa Esteri mu gihe cyo gutegurwa kwe ndabasomera ahantu kandi muze kunyabura mikrofone kubera ko hari igiturondogora kandi ngo ubwo n'igihe wavuze ngo ndihuta kandi reba haleluya Esteri igice cya kabiri reka mbasomere kugira ngo nihute umurongo wa 9 kugeza ku murongo wa 10 ngo uwo mukobwa ashimwa na Hegayi amugiriraho ubuhake Hegayi agira umwete wo kumuha ibyo kumurimbisha. Yagize gute? Yashimwe n'inkone y'umwami. Uwo mukobwa ashimwa. Reka babwire abantu, abantu tureba inyuma. Iyo hari ibyo kugaya, turabigaya. Iyo hari ibyo gushima, turabishima. Buryo umuntu avuga ngo abantu bose baranyanga, nta bantu bose ndashobora kukwanga. Hari ikintu cyangitse kiri ayiwe murakucyankunda. Njye kuvuga ngo muzogera kuntumira ariko Imana ishimwe ko ba bishop bazantumira haleluya iyo hari byo gushimwa biba bihari iyo hari byo kugawa biba bihari amen haleluya ashimwa nta kimenya nafite hano hano mwibuke ko batazi uko yaje ari mwirushanwa nk'abandi bakobwa ariko hari ibintu bishimwa biri muri uyu mukobwa mu gihe cye cyo gutegurwa mu gihe cyo kutamenyekana mu gihe kitazwi n'abantu kandi iki gihe kiba kitaryoshye iteka uwo mukobwa ashimwa na Hegayi amugiriraho ubuhake Hegayi agira umwete ngaho nyumvira agira umwete wo kumuha ibyo kumurimbisha amuha n'imigabane ye n'abaja barindwi abo yari akwiriye guhabwa bavuye mu nzu y'umwami amutoranya mu bandi amujyanana n'abajabe amushyira mu nzu y'abagore aheza haruta abandi hose ni igiki yabonweho gituma bamushyira aheza harusha abandi buriya muzajye mwubaha abantu bagendana n'abantu bakomeye ntabwo byanditse muri bibiliya ariko ushobora gusanga Hegayi yarabwiye umwami ati reka batambuke ariko ngiye ngufitiye umuntu nabonye umukobwa ushimwa amushyira heza kuruta ahandi kuko hari ikintu yarebye kuri Esteri gishimwa wenda n'imyitwarire kuko imirongo ikurikira bitubwira ngo kandi Esteri ntabwo yari yigeze kuvuga bene wabo cyangwa ubwoko bwe kuko muri deka yaramwihanangirije kutabivuga ese ibintu bakwihanangiriza ubihagararaho yari umukobwa utavugavuga ubundi imyaka y'ubutoya n'imyaka yo kuvuga ibyangombwa n'ibitari ngombwa ariko yari yaramwihanangirije kutavuga ubwoko bwe araceceka nuvuga ngo ibyo mwihanangirije arabifata arabyumvira kandi mwibuka ko uyu mukobwa ari imfubyi
burako bifubye biragatsindwa no witeka kuko ntugira abantu hafi bakubwira ngo ibi biravugwa mwana wacu ibi ntibivugwa ni ibintu witorera ugafata ibyo kubwo ubuntu bw'Imana mwuka wera kugera makazakwigisha cyangwa akazaguhuza n'abandi babyeyi beze umaze gukura ariko uri umubyeyi ntakwasa umubyeyi usakuje aravuga ati gabanya wakurira abashyitsi akubwira ati oya wareka kuvuga ngo murakoze akubwira ati bavuga ngo murakoze uyu mwana w'umukobwa rero yari yararezwe na Mordekayi ariko yari ifubye ubwabyo kuba ifubye byakomeretse haleluya ku murongo wa 15 ngo nuko igihe cya Esteri cyo kumurikirwa umwami gisohoye ariwe mukobwa wa Abihayili se wabo wa Mordekayi wari waramureze nk'umwana we ntacyo yasabaga keretse ibyo Hegayi inkone y'umwami umurinzi w'abagore yategekaga kandi ashimwa n'abamurebaga bose igihe kitazwi n'abantu igihe cyo gutegurwa Esteri akitwayemo neza arashimwa n'abantu bose ikindi yari yemerewe kugira ibyo asaba ima parfum ima deodorant ima lipstick ima foundation ima katiro ima hanyuma biriya tubwiye ngo ntiyagira icyo agira gute asaba imyitwarire yo mu gihe kitazwi n'abantu haleluya igihe cyo gutegurwa igihe cyo kugira gute cyo gutegurwa igihe tukiri mu kabati igihe nta muntu kwitayeho igihe uhita ntagira n'umuntu umenya ko wahise igihe wifuza gusura umuntu akajya kubwira ko ataboneka kuko yumva waza utaza hari abandi akeneye icyo gihe cyo gupfurikwa Esteri ntacyo yasabaga yararimo kurwana n'umururumba haleluya uwo muntu n'umwicaza ibwami azahicara neza kuko yarateguwe Mana ishimwe hari umuntu urimo kunyumva ndashaka kubwira ko igihe cyawe kitazatangira mikrofone na kamera zose zatwerekeye igihe cyacu ntikizatangira twatanze umusaruro igihe cyacu ntabwo gitangira dufite umumaro turimo tumara sibwo gihe gitangirira nibwo abantu babimenya ariko siho biba byarahereye Imana ikunda hariya mu bwihisho kurusha ibi ngibi biri public ibi ngibi haleluya haleluya kandi naritegereje muri Bibiliya nsanga abantu bose bajya bahagarara noneho mu gihe cya impact mu gihe cyo kuzana impinduka nsanga bose Imana ibatindaho bategurwa hari igihe ushobora kugira ngo ari cy'Imana ipfa nabo reba Dawidi ababyeyi baramwibagiwe ngo aragiye inka nimba ari ntabwo ari inka ngira ngo ni intama araragiye iyo ngiyo ni gute umwana wa bucura bamwibagirwa bate ntacyo upfa n'Imana nari nkubwiye ngo ntacyo upfa n'Imana haleluya igihe cyitegurwa gituma abantu batuvaho kugira ngo tumenyane n'Imana ntacyo Imana ipfa na haleluya ariko urimo uracyitwaramo ute ko aba bantu bose Imana izakoresha ibintu bikomeye ko bagira uburyo bakitwaramo Dawidi baramwibagiwe araragiye kugeza igihe se abona mu bantu baba umwami ibyo ari ikamem Imana nayo ishyize mu gaciro koko kaguriya ya mubara Imana ishimwe nusoma ku buzima bwa Dawidi n'imyitwarire ye uzabona uburyo yagenze neza mu gihe cyo gutegurwa igihe kimwe se yaramurembuje yaramuhamagaye muri Samweli wa mbere 17 aramuhamagara kugira ngo amutume kuri bakuru be abashyira ibyo kurya wari umurimo woroheje ariko niba ukunda gusoma uzacukumbura imyitwarire ya Dawidi ngo yarazindutse mu gitondo cya kare nuvuga ngo yarihutaga asigira abandi bantu umukumbi we arihuta abifitemo umwete kandi nta cyubahiro kibirimo igihe cyo gutegurwa umva Imana itumenyera haleluya ni imirimo idafite icyubahiro ariko Imana izareba umwete uyikorana ni imirimo itazwi itazamenywa n'umuntu n'umwe haleluya ni imirimo itazakomerwa amashyiri ariko ni ibintu Imana yitaho ni ugukiranuka nta muntu uhari ni ukubaha Imana nta muntu uhari ariko uzi gukiranukira kugemura ibyo kurya uzaba umwami iyo bagutumye ariko bazajya abantu mafanta ntibabona n'amavuta ariko ubuzima bwanjye vraiment abantu mafanta muri kiosque undi babona amavuta y'Imana ariko ubuzima bwanjye barampamagara mu bakoropa barampamagara ubegera n'intebe kuki batamenya ko naje ntibareba amavuta ariko ubuzima bwanjye Dawidi abikora yihuta ajye muri ibyo kurya haleluya nanone kandi arimo acuranga kwa Sawuli ariko gucurangira umwami uzasimbura warasizwe amavuta
ariko ngo yaracuraga nibari gucuragana sinzi uko nibereke ndwana bivuga yaracuraganaga nuvuga ngo yabikoraga yihuta ajya kuragira intama za se ajya gucuranga ibwami yirukanka ndamureba ari agasore abikora kiranuka mu gihe kitazwi n'abantu ariko mu gihe kizwi n'Imana haleluya igihe cyacu ntabwo kigera ibintu byasagaye birabagirana igihe cy'ingenzi kiri mu ibanga kandi uko tugitwaramo biramataringa mu kinyarwanda cy'ubu ngubu ni iby'ingenzi haleluya umwete yarafite agiye muri ibyo kurya ni umwete yakomeje ajya kwica Goliyati ni umwete yakomeje ahimbira Imana indirimbo ni umwete yakomeje ari ibwami ni umwete yakomeje atanga amaturo avuga ngo sinaturira Imana bitambo ntatanzeho ibyanjye nta mvune yigeze agira yo gukorera Imana nubwo yagiyegeza amagatsindwa nyine kuko ari umuntu kuko atari Yesu haleluya haleluya igihe kitazwi n'abantu nyamara igihe cy'agaciro mu maso y'Imana igihe kidutegura igihe kidukamuramo ibigomba kudukamukamo igihe kigondagonda kamere zacu n'ubwibone bwacu niyo mpamvu Pawulo yabwiye Timoteyo aramubwira ngo mu nshingano batanga niba akajya baha inshingano abantu bakijijwe vuba ngo kugira ngo batikakaza umurasi ndimo kukubwira kuko nanjye naraciye kuko ubuntu bw'Imana uyu munsi maze iminsi nkijijwe ariko hari iminsi yo kwikakaza ariko Yesu ni umunyembabazi aravuga ati reka mu rwaza rwaze utanze tuzagenda tugenda nayo tugende twigira imbere reka mu rwaza rwaze reka mu rwaza rwaze haleluya kambabwire kano kantu ariko abanyamakuru haleluya rimwe narasemuraga najya nkora umurimo wo gusemura nimba ukagira title najya nkora umurimo wo gusemura mu rusengero noneho urumva navugaga mu kinyarwanda ntabwo nzi igifaransa kukivuga ariko nzi kucyumva ngashyira mu kinyarwanda umukozi w'imana agashyira akigisha nyine kandi uwo mukozi w'imana arimo kwigisha uwo munsi yigisha agenda buhoro kumusemura ntabwo byari bigoye ariko noneho umva abantu ukuntu bagushuka iyo utarakomera mu mana ntangira gusemura nasemuye umusemuzi yabuze nuvuga ngo ntabwo nari mu bari karifiye ahubwo niko kundi umuntu abura ukajyamo ndasemura abantu batajya kumwe rusemura neza rwose turafashwa karibu umukozi w'Imana turafashwa n'ibindi nk'ibyo none umunsi umwe aho ngaho ibintu byaryoshye n'amasemura numva akantu gatambutse mu mutima wanjye karavuga ati ariko rutansi uzi gusemura pe uri igitangaza numva nanjye ndakakiriye numva karandyoheye muri ako kanya yavugaga a nkavuga z yavuga b nkavuga c nyoberwa ibyo arimo kuvuga kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi haleluya kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi birancanga none icyiza rero Imana yasenga n'umutima ndavuga Imana none se bigenze gute ndavuga indi mwami Yesu mbabarira nta kintu umuntu ashobora kwiha atagihawe nawe mbabarira mwami mbabarira urugendo rwo guca rugufi sindarurangiza ariko nizi somo uwo munsi igihe cyo gutegurwa ni igihe cyo kumaramwo utwo twose kandi cyiza nta nubwo tuba tuzi ko tubifite ariko umuremyi wacu abazi ibyo dufite biri muri twebwe tutanazi ko bihari niyo mpamvu adutinzayo igihe cyo gutegurwa kitazwi n'abantu abantu bose bakoranye n'Imana neza bose barakigize bose bagicamo mu buryo butandukanye mu myaka itandukanye bitewe n'aho Imana ikujyana n'imigambi y'Imana ku buzima bwawe haleluya niwitegereza ubuzima bwa Yosefu uzasanga Yosefu yaritwaye neza mu gihe ataramenywa n'abantu ku ntangiriro bene se bajya kumwanga ntabwo yifatanyaga n'imirimo yabo mibi ngo yajyaga abarira se inkuru z'ibibi abavandimwe be bakora haleluya mu gihe kitazwi nabwo yubahaga Imana mu gihe kitazwi n'abantu yatinyaga Imana Yesu ashima bisa nk'aho Imana yamutaye kuko inzozi ze ntazi niba zizasohora ari mu rugo kwa Potifari umugore aramubeshyeye ikinyoma kirafashe hari igihe dukijijwe rero tuba tuzi ko niba tubeshyera ibinyoma bitazafata hari igihe bifata bien kandi ukijijwe Imana igaceceka iraceceka baramubeshyera kirafata
ariko ndagira ngo wumve imyitwarire ye mu gihe nta muntu n'umwe uri bimenye ko yakoze n'icyaha. Kuko umugore yarakeneye ibanga mu byibuke, ntibari kubyasasa, abandi bagaragu ntibari kubimenya shebuja bwo shwi, kuko umugore ntiyari kwivamo mu gihe kitazwi n'abantu, mu gihe cyo gutegurwa kitazwi n'abantu. Imyitwarire yaho niyo izagena ingeno, urugero, revo yo gutumbagizwa kwacu. Kiba kimeze nko gukubita agatenesi hasi, uko kamanuka cyane niko kazatumbagira cyane. Kadese cyubahiro, haleluya. Nifuje kukivuga mu gihe cyanjye, kubera ko akenshi iki gihe ntikizwi n'abantu, natwe ubwacu ntitukibara, tuba twumva dutegereje kuzagaragazwa mu gihe runaka, bigatuma aha hantu tuhatsindirwa, tutahitwara neza, tutahashakira Imana, dufite imyitotombo mu mitima yacu, turakariye abantu ngo ntibatwibutse. Kandi nacyo kiba ari igihe cyanjye, ariko ni igihe cyanjye gifite indi sura. Ni igihe kitazwi, ni igihe nta muntu unyitayeho, ni igihe ahubwo wagira ngo Imana irakoresha abantu bose kundwanya. Ariko se barakurwanya? Oya, Imana irashaka kumaramo ibintu bigomba gushiramo mbere yuko ugaragazwa hari ibwami. Imana yacu tugire neza. Haleluya, haleluya. Muzi ko iki gihe kitazwi na Yesu yagiciyemo. Amakuru y'ubwana ya Yesu akubiye mu murongo mike cyane muri Luka 2 51-52, ngo amanukana nabo ajya i Nazareti, agahora bumvira ibyo byose nyina bibika mu mutima we. Yesu akomeza kugwiza ubwenge, abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu. Akadomo, igihe kitazwi n'abantu, igihe nta bitangaza birakoreka, igihe nta kivunja kiramukurikira. Haleluya. Erega Yesu nubwo bamwanze, bimwe mu byo bamuhaye harimo ishyari, kuko Yesu yagize hiti kuri. Haleluya. Ese bibwira ko guhagarara mu gihe cyawe bizakuzanira abakunzi gusa, bizakuzanira n'abanzi, ariko nta kundi. Haleluya. Ariko nawe yagize igihe cya bucece, Bibiliya ikavuga ngo aramanuka ajyana n'ab'i Nazareti, agahora bumvira. Akadomo, abyiruka ashimwa n'Imana n'abantu. Akadomo, tukongera kumubona rero yahagaragajwe. Nubwo igihe cy'umwana w'Imana cyo kumvira kitajya kirangira, ariko igihe kitazwi tugitsindirwamo kenshi, kubera ko iyo twamaze kuba public hari n'ibintu utinya, atari uko watinya Imana, ukabitinyira icyo bazavuga. Haleluya. Ikigero kitazwi n'abantu, urubaha Imana tu, kuko ari Imana, kuko barakuvuga se barakuzi. Ashwi, Imana yacu tugire neza. Nendi kuvuga ku gihe cyanjye kitazwi n'abantu, ariko rimwe na rimwe nanjye ubwanjye ntamenya ko ari igihe cyanjye. Ese hari umuntu unyumvise? Hari umuntu unyumvise? Haleluya. Mwuka wera kongorere uko ukwiriye kwitwara muri icyo gihe abantu batabara, n'imiryango rimwe na rimwe itakubara. Iyo hari inama zikomeye z'umuryango, ntago baguhamagara kuko urasa nkaho ntacyo uri butange. Iyo wabuze hano mu rusengero, hari n'igihe tutabimenya. Mana ishimwe. Haleluya. Ariko hari abandi bantu basiba, bikamenyekana ko basibye. Kandi si twe tubigena. Ariko imyitwarire yo mu gihe udakenewemo n'abantu, mu gihe gisa nk'ikitazwi n'umuntu n'umwe, nawe ubwawe utazi ko ari igihe cyawe, ni iy'agaciro kuri batwebwe bari mu bwami. Nongere kubwira ngo izagena ingeno, ingano y'itumbagizwa ryawe, y'umumaro uzatumarira, y'umumaro uzamara mu bwami. Amen. Reka njye ku gihe kizwi kiraryoshye, hanyuma ndangize. Haleluya. Igihe kizwi, igihe cyo guhabwa platform. Igihe ufite ubushobozi runaka, igihe ufite ijambo, nacyo ni igihe cyiza cyo gusiganwa no kudatakaza umwanya. Ariko nanone uzasiganwa, uzakorera Imana neza, uziha Imana n'ibyawe byose, bitewe n'uko uzi neza ko hahandi hatazwi ari nta muntu wagukuyeyo, ari Imana yonyine. Haleluya. Icyatumaga Dawidi mu gutambira Imana amaturo atavunika namba, muribuka ko Imana yamubujije kubaka ihema, kubaka urusengero. Haleluya.
yarambwiye ati wamennye amaraso menshi ibiganza byawe birimo amaraso ntuzanyubakira umuhungu wawe Salomo niwe uzubaka ariko kuko azi ku butunzi afite yabuhawe n'ima kuko azi ku bwami imana yamukuye inyuma inyuma y'intama aragiye ikamugira umwami haleluya aragenda aregeranya iby'Imana itamubwiye yegeranya ibiti byo mu ishyamba by'igiciro cyinshi yegeranya amazahabu yegeranya ibikoresho haleluya ntushobora kwanga gutangira Imana iyo uzi ko ari ukesha kubaho ariko iyo ubikesha bene wanyu iyo utekereza ko ari akantu kagakoryo kabayeho gutangira uzajya wumva amafaranga yawe ufite mu ruhare nariyigiye ndi umuntu w'umuhanga hari ibintu by'ibikorwa nkora ukora hari abanyabwenge bafite nk'ubwawe cyangwa babukurusha uyu munsi bacanganyikiwe uzi ko kwiga no kugira ubwenge atari byo bitanga amafaranga uzi ko no gucuruza cyane hari igicuruza bikanga ariko iyo tuzi ko kuko iminsi yo guhishwa iyo twabonye Imana idupfunyurayo iyo twabonye Imana idutabara mu gihe cyacu tuzasiganwa kandi nta kintu kibaho tuzima Imana umwanya wawe uzayaha amafaranga yawe uzayatanga buri kintu n'umugisha gusabwa n'uwaguhaye haleluya n'umugisha kugira icyo Imana yifuza kuri njye umuremyi w'ijuru n'isi utagira icyo akena utegeka mwese mwese kugira icyo nkeneraho haleluya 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 gusiganwa kwacu mu gihe twagaragajwe mu gihe Imana yadutije udufaranga n'uduplatifomu n'utuntu runaka n'utumodoka n'utuzu n'utuzina Pastor Kadayo yavuze ngo nukwiriye gupfa utaragira titre haleluya igihe Imana yadutije utwo tuntu twose bizagira umumaro mu bwami kuko uzi inkomoko yabyo kuko uzi aho Imana yagukuye kuko nzi ko ariyo ubikesha uzahora usiganwa uvuga uti Imana yifuza kugukorera ikintu cyose namenya gukora ikintu cyose wakenera mu bwami bwa reka mbabwire ko iyo umuntu ari mu gihe cye neza yarabanye n'Imana neza ntabwo akorera mu mpano runaka igikenewe aragikora haleluya ntabwo turi abapasiteri bagomba kwigisha gusa niba hakenewe amafaranga nayo urayatanga haleluya ntabwo ugomba kuririmba gusa niba hakenewe gukoropa nabyo urabikora ukora igikenewe kuko uzi ko byose ubikesha Imana hari abantu bakunda Imana uyu munsi badafite imbaraga zo guhagarara nkanjye batakaze ku maguru abiri baryamye ku bitanda byo kwa muganga ubu ndobanure ngo nzabwiriza hahaho sinzahabwa hahaho utuntu two kurobanura robanura no kutamenya Imana dukesha byose ni nayo mpamvu rero idutinza muri cya gihe cyo gutegurwa bamwe bamara y'umwaka umwe bamwe bamara y'ibiri bamwe bamara itanu hari n'abantu baherayo mahinga cumi n'itanu mu gakiza shwi makumyabiri ubwo ni kurekura uretse no kukubura n'ubugingo Imana itugirire neza haleluya iyo tugeze mu gihe cyacu kigaragarira abantu guhora wibaza ubuntu wahawe n'Imana bigutera guhora uvuga ngo data ntegereje wiki aranyifuza wiki ikintu cyose akongeye uhita umubaza ngo kukimpaye ugikeneye mwiki iyo watindanye n'Imana mu gutegurwa amafaranga wongewe ubushobozi uhawe ntabwo uhita wirebaho ngo wipangire wibaza impamvu Imana ikwicaza aho hantu impamvu Imana iguhaye ayo mahirwe impamvu Imana iguhaye uwo mugisha irashaka iki kuko nayo iba ifite icyo ishaka ni umushoramari w'ukuri udashora imari ihomba uze kuguha amafaranga nta muntu n'umwe uzayungukamo biyimarira iki kuguha amafaranga atazavuga ubutumwa bwiza atazohereza abamisiyoneri atazubaka urusengero atazagaburira imfubyi ataza hanyuma yongere kongera yandi kongera yandi kongera yandi biyungura iki ngiye kuvuga murakomeza mu nkundera hari umuntu ugira akazi ntagira icyo byungura ubwami bw'Imana yanakabura nta gihombo cyabaye aha aha nta gihombo cyaba kuko n'ubundi ugafite oh haleluya haleluya
reka tumuhe icyubahiro udukunda udutegura mu gihe tutazwi n'abantu mu gihe kitazwi akongera akabana natwe no mu gihe kizwi kizagushoboza kuba neza muri icyo gihe kizwi no guhora wibuka ubuntu wahawe no kumubaza ngo uranyifuza wiki muri ubu buntu nagiriwe ariko kandi aha hantu ikiharinda ni gituma tuhatinda kandi tugakomeza tukagira umumaro ungana n'uw'Imana yatwifuzagaho nanone harindishwa ibintu bitagaragarira abantu muribuka ko mu gihe cyo gutegurwa nacyo ni gihe kitazwi ni gihe kitagaragarira abantu Imana yacu ni Imana ihora ireba mu mutima mu gihe kizwi rero n'abantu mu gihe dufite ijambo mu gihe dufite icyubahiro mu gihe dufite icyo gutanga mu gihe dufite amafaranga koko hagarara mu gihe cyawe uhore wibuka umuntu Imana yaguhaye kandi ubukoresha utizigamye kuko yabukwambura kabusuka ku wundi muntu no gukorera Imana ikintu cyari cyo cyo habe no gutanga dore ko aribyo twanga gutanga amafaranga habe no gutanga nagira ngo umubwire ko ari umugisha n'ubuntu Imana yaguhaye gusa mu ihame ry'isi siko bimeze mwisi yutanze uba wambuwe ubunyazwe ariko mu bwami bw'Imana aravuga ngo yutanze ngo utangagira umugisha kuruta uhabwa haleluya ikigero cyo gukora no kugaragazwa kirindishwa ibintu bitagaragara kubera iki kuko Imana ireba mu mutima iteka izahora ireba motif behind yivuga butumwa ryanjye se no kumenyekana se no gukora izina kandi mwebwe mushobora kutabimenya ariko yo izabibize se ni ishyaka ry'abakizwa se ni umwete gukundisha abantu Kristo motif behind kuko abafite ishyaka ry'ukuri n'abafite iritari ry'ukuri bose barasa twese turavuga ishyaka kikaturenga ariko aha hantu kugira umumaro mu gihe cyanjye birindishwa ibintu bitagaragara haleluya kubana n'Imana mu ibanga ko mbanira Imana yanjye mu ibanga mudahari ko mbanira Imana yanjye mu ibanga bizatuma ijuru rivuga ngo turanezerewe kubwe turamwongera n'ahandi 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 igihe cye kizagira umumaro azagira umumaro benshi kuko ijuru rikeneye abantu rituma ijuru rikeneye abantu rikorana nabo ariko kuko ijuru rireba mu mutima rizakongera cyangwa riguhagarika ahantu hamwe cyangwa rikunyage no kubyari maze kugerwaho haleluya aha kandi ijuru rigutegerejeho gusubiza nka Esteri niteguye no gupfa haleluya tekereza ko tunanirwa gukizwa ari nta mihoro nta muntu ugiye kudutera inkota nta muntu ugiye kutwica nta muntu ugiye kudukereza n'urukero nk'uko mu Baheburayo havuga ngo bamwe bakereshwaga inkero rura rupfite ka rurankanga kuko ntekereza urukero rwinjira mu igufa rukamanuka ukavuga uti ni Yesu ndamukunda ndamwizeye n'umwami wanjye bakongera bagakerera aha hantu rero ijuru ridutegerejeho gusubiza nka Esteri kuva Imana ibishaka nubwo nabura ibyanjye byose nubwo natakaza ibyanjye byose n'urugero rwo kwizera rutangaje uzi igituma abantu badatanga ibya cumi nuko abona amafaranga basigaranye ari makeya hanyuma se ko ari makeya yo wayahawe nandi yo wayakuye yataza ariko Esteri avuga ngo niteguye kujyayo nantunga intoki nantunga inkoni fine ariko natanga inkoni no gupfa niteguye gupfa haleluya icyana mu gihe cyawe ugahaguruka nk'umuhungu w'umukobwa uvuga ngo ubwo Yesu abikunda nubwo natakaza ibyanjye byose nzaba mu byo Yesu asaka nzaba mu byo asaba haleluya ntiwenda no gupfa nta nicyo wenda kuba dore n'abamazimaka baragenda bakagaruka ntazwe twebwe turi muri iyi Kigali inzara y'umunsi umwe ntakizagutwara ntacyo uzaba
ngo barakwirukana mu kazi vrema umukristo muririmbyi ugatinya ko bakwirukana mu kazi ugasambana na bosi koko isi nibiyuze nibya data uzakavemo ugende bakwirukane tuzajya tuvuga ngo yahowe Yesu yirukaniwe Kristo ariko niba abantu bimfura bajya bitegereza ubugizi bwa neza bw'abandi umuntu wese wakugire neza iteka wifuza kumwitura ubudata ubudata ni utareba ibyo wigomwa kubwe ubudata ni utabara iyo watanze kandi atari ufite byinshi uretse ko nasanze nta na byinshi bibaho gutanga kose kuravuna haleluya ubudata ni utareba ubudata ni utareba imvune yawe uza muri repetition ukubahiriza isaha abandi bataje batabyitayeho ubudata ni utareba imisengere yawe hano mu gitondo iteraniro ritaratangira ubudata ni utabona haleluya reka tumuhe icyubahiro haleluya igihe cyawe ni iki ngiki y'Imana ishima ko ba Pawulo bagumaho nubwo tubakunda bariko bagihari ariko uyu munsi ni wowe nanjye waba ufite izina rizwi waba ufite izina ritazwi icyo si cyo cyangombwa ahubwo hagarara neza reka tumuhe icyubahiro haleluya haleluya abari muri Kristo Yesu ntibabaho uko bwabo ibintu byo kugira programu na gahunda tuba twarabirangije ntago nakwiterura uyu munsi ngo mvuge ngo ndashaka gutura muri Amerika siheza se siheza ntago ari wowe mvuze wowe uracyafite umudendezo wo gutura aho ushaka ariko ngiye umudendezo wo gutura aho ushaka wararangiye nagisura nagaruka ariko umudendezo wo gutura aho ushaka hapi kubaho ni Kristo no gupfa ni inyungu umpe ku mavuta haleluya haleluya igihe cyawe aho Yesu adafite ijambo ntabwo ari cyo nubwo wakubaka ama etaje yo nubwo wagira izina ryamamaye iyo Yesu nta jambo afite mu gihe cyawe icyo si igihe haleluya ariko igihe cyanjye cy'ukuri ni igihe Yesu afite mu ijambo anyerekeza ibumoso tukerekerayo yavuga ibijya iburyo tukajyayo reka tumuhe icyubahiro haleluya haleluya uyu mwami araryoshye twagize umugisha aratumenya atumenya mu mazina ugira umugisha agira ibyo agusaba none urimo uragenda buke buke reka nkubwire nutagenda wihuta hari abandi bazagenda haleluya kumukorera ni amahirwe kumutangira ni amahirwe maze kubimenya uko ngize umugisha wo kugira amafaranga njya ntanga ni ukuri kw'Imana harya kurahira ntabwo byemewe ariko ni ukuri njya ntanga nezerewe niba hari ikintu cyohera ni ukugira sombe nini amawunti nini nkayitanga mu bwami bw'Imana haleluya nutabikora abandi bazabikora Mana ibahe umugisha duhagarare mu gihe cyacu cyaba wowe uri muri cya kindi kitazwi n'umuntu n'umwe kidahawe agaciro n'umuntu n'umwe wibuke ko ariho hakorerwa umurimo ukomeye agatenesi badunda cyane niko gatumbagira cyane haleluya inzu ndende zose bazicukura fondasiyo ndende Yesu urimo uracukurwa urasenga kugira ngo bizamuke bikamanuka uza mu gatatu n'utuntu wari ufite wagera ugasanga ba uzi nuko byagenze umari ara muri 40 ijuru usenga ku kazi barimo batanga promotion wowe ukagira ngo ntibanakuzi byihorere kabicukuke hazabaho umunsi wo kugereka iki imana harya aba bantu bashinzwe marketing bitwa ngo iki umupeza doctor abantu bashinzwe ku marketing ikigo okay reka tuvuge ngo marketing ataza hari Imana niyo imaketinga ku rwego ntarabona haleluya Imana izakumaketinga haleluya Imana izakuvuga buri ibitekerezo bijyanye mwese n'ibyanjye n'iby'abandi byose Imana ijye ibivugiramo uziko Imana ishaka kugutera kuntekereza ukagira ngo wankunze wantekereje ari Imana yabishyize muri wowe mutekereze musengere mushaka
Imana, oh haleluya, izi ku marketinga. Ntukeneye gushakisha utuntu tw'udukonexion kandi ukiri mu gihe cyo guhishwa. Ihisha ahubwo cyane. Ushaka Yesu cyane, utinde mu nzu cyane kuko nta na telefone iri buguhamagare. Ariko Yesu azi kwamamaza. Aragufata akagutereka mu bitekerezo by'umuntu utakuzi. Haleluya! Igihe cyanjye. Ikitazwi n'abantu cyo nanjye rimwe na rimwe ntamenya ko ari igihe cyanjye. Mureke tugihagararemo neza. Imana ibahe umugisha. Urakoze. Kongere Imana yacu amashimeshi. Arakoze cyane, koze Imana. Tugaburiye neza.